Mama iwe baraki. Hari uko nari nicaye nagize akaguru gutya nkamanura kugira ngo abantu bataza gucaho Oya, nta muntu urakujora se yaba arajora iki? Hari abahamba baragahambirwa ariko man umva ngiye kwiruka. Kwaje urajya utatwishyura. Aha maze nawe ntabwo kugira akanya akanywa nk'akinyobya. Ubu si wajya uvuga wabanje no kureba hose. Uhora bivuga uhagaze ureba imbere ntabwo wabonaga ko ndi guturuka epfiri. Usigaye naguhamagare ntabwo wumva. Numvishe mabuja. Kusigaye inyobozi inkoni y'icyuma se. Ubimenye se. Amafaranga umaje kuyabona. Uri kunyoboza inkoni y'icyuma. Noneho kuri kubyibuha muri iyi minsi ubu ndagukira. Akaguru kabaye akaguru. Itako ubu ryabaye itako. Nuko wambyibuhishije nyine. Ukuboko ni ukuboko. Wagira ngo ni nkayo kwa rutuku bagiye kubaga. None se ngo bimeze gutya? Bimeze gutya ubibona. Nese ubundi kwampamagaye njyewe mbonye umpamagaye inshuro nyinshi, mpamagara inshuro 85 zose, ngera naho nomero yanjye ishyira blacklist, mbona umpamagaye ku yindi nomero. Umuntu ushakira iki mu yandi magambo? Ese iyo umuntu uhuye nawe rimwe ntabwo usubira ubwa kabiri? Yawe baravuga ngo buriya inkono nitetswemo rimwe ubundi ugahita ujugunya iyo ngiyo. Reba akazi kanjye utumye nkata ndi kwesitara ibigega by'abakire ndagira ngo nshyiremo twa duferi pure tw'amazi n'ibindi byinshi, nawe urabizi kandi nawe uri kubibona. None utumye nkata ndaje mbabwire icyo nshakira. None reba cya gihe wa munsi twahuraga. Aha munsi twahuragaho ndabizi ko byagenze neza, turaganira ndataha. Akiragende. Urataha nta kindi cyabaye havuyemo kuganira. Ese ntabwo wangaburiye ukama n'igikoma hari ibindi? None se ubu byagenze gutya ari uko habaye? Byagenze gute? Nase nabyibushye amaguru ari sitira zo kubyibuha amaguru. Nuko wariye neza. Uwariye neza se abyibuha ibirenge. Kubera iki se utabyibuha ibirenge kandi wariye amanyama n'amafiriti? Ahubwo itegure ko tugiye kwibaruka umwana. Aha yawe ibyo byo binkuramo ko kwibaruka. Rero yawe utera sitere buriya rero nicyo gukundira. Nicyo ubwo urumva rero sitori ndi kugutera. Ese zitaba sitori koko twibaruka. Ako se ubundi wabura kuvuga ko ari sitori waratwarahuye rimwe ugahita ugenda ugahita. Umuntu koko atera inda rimwe tujye tuvugisha ukuri. Ubu umuntu atera inda rimwe. Mu minota ibiri ahubwo iba yinze. Yawe aho kose ushakira ahandi njye sinakoze utunota dutatu utagengaho n'akandi gasegonda. Ese sheri kuko ni buriya rero uko ndeba gutya naturutse mu rugo numva yuko uraza wambaye akajipo kageze nka hano nkongera nkareba ya nzobe y'itako yawe, none ndebera waje wambaye kugeza umukecuru koko. Ngize umukecuru usubaka akantu ni kagufi. Rebera nawe iyo bigeze. Hari uko nari nicaye nagize akaguru gutya nkamanura kugira ngo abantu bataza gucaho. Oya, nta muntu urakujora se yaba arajora iki? Ariko kikoze ibintu byo kukubeshya buriya reka nkubwire, muri iyi minsi uri gutya igisuku ariko amavuta wanguriye ari mu kazi. Rya cupa nakuguriye se ntabwo rirashira ngo ngurire irindi? Ntabwo rirashira. Gusa cya sheri ndagukunda buriya tuzabana mu bibi mu byiza buriya reka nkubwire, ntabwo buriya njyewe makanyaga nakosa nakora byo kuvuga ngo sheri wanjye mwiza w'inzobe nitomboreye ngo ngere gutya ngo ndamwanze. Umukire arahamagaye uretse gato. Se ndacyanareba none umuntu nkanya ngo naguteye inda nta n'amaso ngira yo kureba muri telefone. Aro ndaje nari nyarukiye hajya ruguru gatoya kugura agasigara, reka nze ndahita manuka. Ndazana na pensi yo kugakata. Sawa ubwo rero njyewe amafaranga atacika, ubwo tuzaba tuvugana ubutaha. Ubitekerezeho. Oya ntabyitekereza njye sinjya nkirinda rwose. Mama yanjye aha. Ugiye kumbwira ngo uyu munsi tuze kongera kandi uno munsi nyine nari mfite akazi ariko buriya nanabisubika kabisa bitewe n'ukuntu ngukunda. Uzi ko ntwite? Eh? Ndatwite. Utwite se koko? Twite inda yanditse Yawe. Aha buriya telefone nazanye ngo buriya mpamagare mama, buriya mama yarambwiye ngo buriya mwana wanjye uzaze kunsura. Ahubwo buriya chéri, buriya reka nkubwire, buriya ajya buriya izina ryawe ni nde? Divine. Ese Divi, wari uri kugana he? Nari ndi kugana he? Mbonye uri guca muri izi nzira, usanga ndi kwiyahirira ubwatsi. Ugiye kwa ntuza ngurangire se? Undangire bya chéri bivuyeho se, kandi utangiye kundangira naho Ewe. nari ngiye. Mba nkubwira. Ajya, hey. Nakoze ibyo nari ndi kukubwira. Uri kujya hehe ngo nkurangire? Ni ahantu ngiye. Dore ka gahungu. Turagafashe. Niko mukobwa, ubwo nawe ngo uri kumwe n'umuhungu wabonye umuhungu. Byagenze bite? Kudasiga uvuye umuhungu wawe uyu musore muri se mupfana. Uyu musore se muramuzi? Turamuzi. Tuta Uyu ni chéri wanjye we. Chéri wawe? Ndabiyamye. Chéri shirana n'agahara, uri kumva neza? Uyu ni Umva, chéri wawe. ndabiyamye di, mumvire ku mugabo. Uyu yandiye agaturo kamwe, uri Njye kumva ndimo neza? Tubiri ahubwo. Ntiyari yananyishyura. Cyangwa se umwishyure niba nanayafite. Iyi niba naya. Chéri, bano bakobwa urabazi? Hmm? Abakobwa urabazi? Mva mukure ako kaboko ati mu gihe atari yakwishyura. Nabanza twishe cyangwa umwishyure. Mbese uzakubwira ntabwo gashoboye no kukabona gusa kakanyeganye. Urajya he? Ngiye mu gicucucucu. Igicucu kibi. Ni ukukabona gahagaze n'icyo gashoboye. Chéri, bano bakobwa Kiyambitse mu urabazi? bujeri. Ese uyu mukobwa bitebye ko ankorera ku mugabo? Ndanaguhonda. Umva. Ndanaguhonda. Tuza, nabanza twishyure ibyo se. Umva, abakobwa mwe, ndabiyamye ku mugabo wanjye, simwongere no kumukoraho. Mubwire. Uratwishyura. Twishyure rero. Ndabishyura iki? None rero niba wese yuko amukoraho, ubwo uri gukora ntabwo turanaguhonda. Mbishyura iki se? Mwamuhaye iki? Kagiye hehe? Turakica. Cyane agahara. Iwe, mama iwe. Jesus! Ariko mana ya, ntabwo bihura n'abagabo uzi ubunyereyemo hano natarebaga. Ayiwe mana we, ariko biriya bikobwa, mana tabara umugaragu wawe pe. Ah, ay, bihamba byari binyishe we. Ntabwo bankurikiranye, ariko ntabwo baje. Barahamba, baragahambirwa, ariko mana, umva ngiye kwiruka. Twasanye.